kwereka abantu ko batize ko ibintu bakora ari imikorere iranga abantu batize batageze ku rwego rw'imyigire runaka ko ndese kabantu urebye urebye urarebe gasanga abashaka kumwumvisha yuko hari uburyo yakagombye kwitwara muri societe we ahita bumvisha ko iyo mitekerereze bafite ari imitekerereze iranga abantu batize ntabwo bize hanyuma agahita nashyiraho nyine n'utukoryo two kugenda bagira inama abereka impamvu yo kwiga n'iki ku buryo mwega mushobora guhita mwumva koko yavuze ikintu cyiza yagiye inama yabahaye inama zibabwira yuko mugomba kwiga no kwigisha abana akagenda baterera n'ibiti n'ibiti n'ibiki byose ariko bya bindi byose by'amakosa yicayeho cyangwa se byamwicaje aho yicaje why not agahita agenda akabifata mu kinyarwanda babyita kubisuka uruho rw'amazi agahita bisuka uruho rw'amazi mwebwe ahubwo mugasigara rimwe bwe mubaye injije inka zaba zikomeje gutwara abagabo abagore sibyora zaba zikomeje gutwara abagabo b'abagore no n'abagore bagakomeza kugumirwa kubera inka dufite ikibazo cy'abagabo bamwe bayisigaye barindundumuriye mu kubyara mu kuryamana n'abandi bagabo wabisobanuye ko hari abagore barimo kugenda barushaho kugumirwa kuko akamurongo yarimo arirongorera umugabo mugenzi we none badukiriye n'inka wakurikirana neza ugasanga inka nayo zirimo ziratwara abagabo zirimo inka intama ihene ngo hari n'uwasambanyije inkoko mana yanjye noneho urabyumva ukavuga se mana yanjye ibi ni ibiki Reka mbasuhuze mwese aho muherereye abagwiza. Ni channel yanyu abagwiza TV mwiriweho cyangwa mwaramutse biraterwa naho buri wese aherereye abagwiza ku isi yose. Mumeze mute se? Narimba kumbuye nanone. Nizere ko guhera mu Rwanda, Afrika yose, Asia, Amerika, Australia, Uburayi, Antarctica, Oceania, mu mashyamba, mu butayu, hose hose nizere ko mumeze neza cyane, reka maze mbifurize kugwiza ibyiza byose mukeneye kugira ngo mumererwe neza, mugwize ubwenge, amahoro n'urukundo, mugwize igikundiro amagara mazima ubuzima bwiza niyo magara mazima mugwize ubunyangamugayo mugwize n'amafaranga hanyuma tugwize n'ubuzima bw'iteka ubugingo buhoraho witeka Imana ishobora byose rurema rugira rubasha katonda mujya muvuga gute ngo umukama abagwiriza ibyo mukeneye byose abibahera ubuntu bwe apfumba turi igipfunsi cye ahaze kwifuza kw'ibiriho byose twese turimo nizere ko mumeze neza hirya no hino aho muherereye nanjye hano meze neza reka tubanze kwanza tugire affirmation positive zingahe duheraho tugira ibyo twiyaturiraho byiza bigiye mu mujyo bigiye biciye mu mucyo bya bindi tuvuga ngo tugomba kujya tubyuka buri gihe tugira ibintu twiyaturiraho byiza cyane aha reka duhere kuri iyi ngiyi ivuga ngo je suis en sécurité je fais confiance au processus de la vie ndi mu mutekano kandi nishimiye cyangwa se mfitiye icyizere imigendekere y'ubuzima je prends soin avec amour de mon corps de mon esprit et de mes émotions ngirira nita nkoresha binyuze mu rukundo nita ku mubiri wanjye kuri roho yanjye no kumaranga mutima yanjye tout arrive au bon moment au bon endroit dans un ordre juste byose biberaho
igihe cyangombwa ahantu hangombwa kandi muri gahunda inyuze mu mucyo cyangwa se irimo ubutabera. Je me libère du passé et laisse le temps guérir chaque domaine de ma vie. Nihambuye ku gihe cyahise kandi ndetse igihe ngo kikize gukiza nyine byo gukira ngo gukira indwara gikize buri gace k'ubuzima bwanjye. Chaque domaine de ma vie. Je suis en paix. Kabisubiramo ndi amahoro. Je me pardonne avec amour. Je suis libre. Nibabariye mu buryo bwuje urukundo. Ndabohotse cyangwa se ndigenga ndi mu mudendezo. Je suis libre. Je m'ouvre entièrement à la vie et à la joie. Je choisis de vivre l'amour. Nifunguriye ku buzima ndetse no ku munezero kandi mpisemo kubaho urukundo, kubaho mu rukundo. Il est sans danger pour moi maintenant de prendre ma vie en charge. Je choisis d'être libre. Hari igihe ugerageza kuba libre bikaba byakugora kurusha uko waguma mu bucakara cyangwa mu buretwa. Urugero, ushobora kuba warashakanye n'umuntu aguhohotera, ariko washakana n'umuntu aguhohotera mukaba mwaravanze ibintu byose no kugeza kuri ka kazu k'iwanyu waragateje mukajya kuvanga. Ntabwo rero naguhohotera bizakorohera kumuva mu nzara ngo ujye kwibana wenyine, ubashe kwishingira ubukode, ubashe kumenya abana. Ibingibi bikunda kuba cyane cyane ku bagore. Ariko hari igihe kigera ukavuga ngo il est sans danger pour moi maintenant de prendre ma vie en charge. Wenda ubonye akazi, wenda ubonye ubundi buryo buzagufasha, wenda ubonye business ushoramo ku buryo uvuga ngo je choisis d'être libre. Ukemera iyo nzu ukayisigira uwo ngo mwashakanye mugore wawe cyangwa umugabo wawe, ukajya kubaho uri libre kurusha kugumana nawe, kuko wari ugumanye nawe kubera ko wabonaga kujya kubaho ubuzima bwawe, kujya gufata ubuzima bwawe mu en charge wenyine byari gutuma byari kuba biri en danger nyine, byari gutuma ubuzima bwawe bujya en danger. Ariko ahangaha iyi affirmation wayikora ukavuga uti mfite umukoresha mubi. Il est sans danger pour moi maintenant de prendre ma vie en charge. Ukemera ukareka ko kazi ukajya kuba uri libre udafite akazi, ariko nyine udafite uwo mushahara, ariko kugira ngo akomeze kugutoteza cyangwa se kugutiraniza. Je me nourris avec amour. Se nourrir avec amour angaha biraza ku kijyanye n'imirire. Iyo umuntu yikunda agira ibintu arya bitandukanye n'ibyo umuntu arya yatikunda. Menya kurya imbuto, kurya imboga nyinshi, kugabanya amafarini, kugabanya amata yo mu bipapuro, kugabanya isukari, kugabanya ibinure bitari ngombwa za margarine ukazihorera. Tu te nourris avec amour. Kwigaburira mu buryo bwuje urukundo. Je m'aime et me chéris. Je suis rempli de gentillesse et de douceur envers moi-même. Ndikunda kandi nka nikundwa kaza nuzuye ubuntu, nuzuye duserura niki, nuzuye ubuntu, nuzuye no koroshya mu buryo kwiyorohereza ubuzima. Urugero, ushobora gucikwa ugakora nk'ikosa runaka, wenda ukajya nko mu isoko ukishyura amafaranga menshi cyangwa aba bantu bate bakaguhamagara bakakujijisha ugatanga amafaranga, warangiza kuyabaha ugatangira kumva wishinja yuko wahemutse, donc ko wabaye injiji, wajya ubyibuka ukumva uriyanze, ukumva wikomanze mu gatuza uvuga ngo rwose nakojeje, nakoze icyaha. Ibyo bintu byo gukomeza kwishinja ntabwo mu by'ukuri uba wigiriye douceur, ntabwo uba wiyorohereza. Ibintu byarangiye
bura barakubwira ngo umunota watakaye ntabwo uje ugaruka uwo munota watakaye ugatakarana nayo mafaranga waboherereje ureke wibagirwa uhita ukomeza hamagara ubundi bufasha buze bugusange ibyo kuvuga ngo uragenda utangire kugumya kwishinja kwiyanga kumva witakarije kizere nagari byo Je m'aime et me chéris. Je suis rempli de gentillesse et de douceur envers moi-même. Nijiririmuwe. Nijiririmuwe. Tout est bien dans le monde qui est le mien. Byose ni byiza mu isi yanjye. Eh, buri muntu agira isi ye. Buri muntu agira isi ye mu buriri bwawe ni mu isi yawe, mu gikoni cyawe ni mu isi yawe, mu busitani bwawe ni mu isi yawe, mu kazi kawe ni mu isi yawe. Tout est bien dans le monde qui est le mien. Hose ndi nge waho mfata nk'inkayitanje, byose ni byiza. Je mérite de me sentir bien. Reka bariyo dusorezaho nkwiriye. Eh, nkwiriye kumva merewe neza. Nta mpamvu kugira ngo nite kuri bya bindi navukiyemo nanyuzemo naciyemo byampangayikishije urushako rubi nagize akazi kabi kwiga nturangiza amashuri hari utuntu twinshi umuntu aba afite mu buzima ku buryo uko dutekereje uhita wumva ubuzima bushaririye ariko ibyo bintu bigenda bigusharirira rero kandi udashobora kubihindura byarabaye nyine tu mérites de te sentir bien ukwiriye biragukwiye yuko umererwa neza wumva neza wumva umerewe neza muri wowe birakwiye kandi biratunganye uko tugushimira iteka n'ahantu hose yako nakantu kavugwa mu kirizi birakwiye kandi biratunganye ko tugushimira iteka n'ahantu hose aho bababwira imana ariko nawe birakwiye kandi biratunganye ko aho uri hose wumva umeze neza ukumvura ryohewe n'ubuzima malgré tout ce que tu es en train de vivre utitaye ku byo urimo kugenda ubaho urarwaye cyangwa urwaje umwana ufite ibihombo birunaka bigenda bikuzaho hagarara wumve ushikamye wumve ko isaha n'isaha ibyo bintu bizashira kandi bikarangira kandi naho bitarangira kuko barakubwira ngo nta gihe na kimwe uzigera ubaho nta kibazo na kimwe ufite ubu wari ufite ikibazo cy'uko nta gare agira mu mwaka ushize yararibonye yumva arashaka moto motije arumva ashaka imodoka imodoka imara n'umwaka umwe ugahita wumva ashaka girenzeho kuko imodoka nazo nizinganya valeur rero byaba byiza ugerageje kwishima none ahangaha ishimire ibyo ufite ishimire ubuzima bwiza ishimire kuhumeka ishimire ko uryama ugasinzira hari n'utuntu duto ushobora kwishimira ku buryo tudushobora kukuremera ibyishimo mu gihe abandi baba batabasha kuduha agaciro utwo tuntu uza ariko kubyuka ukajya kwihagarika bikemera abandi barimo kwihagarikira muri sonde uzi kubyuka ugafata amafunguro ugafata imyumbati n'ibishyimbo ukabirya ugatangira kuvuga ngo nyine ngo kubera ubukene ngo ndimo kurya imyumbati n'ibishyimbo hari umuntu utabasha kurya umwumbati n'ibishyimbo ku buryo iyo yibeshya akabirya yirirwa ahagaze cyangwa akararahagaze kubera ararwaye afite uburwayi butamwemerera gufata ibinyamafufu ushobora kuvuga ngo njyewe ngo ubukene ngo baburanga ngo ntabwo turimo kubona ibiryo bihagije ngo turya imboga za dodo ngo tukarya n'ibijumba buriya murabibona hari igihe abantu babagaho bakoze ubugari mu mazi bakorozemo ifu y'ubugari nanone koroga ifu y'ubugari ishyira amakunyu ugasonga ubugari ugakoza muri bwa bugari nanone ibyo bita ngo ni bugari buryo ubundi ibyo bintu babizi niba uyu munsi urimo kubasha kubona ifunguro washimye imana umbyuka wumva inyoni zivuga hari abandi baba mu miturirwa hejuru muri etaje ya 200 batabasha kumva inyoni zivuga shimira imana yuko ubyuka ukumva inyoni zirimo ziravuga uzari utuntu ushobora gushimira imana ukavuga ngo wawu hari abantu baba mu mijyi ugasanga mu mujyi runaka umwuka urabura uwo muke kubera inganda abantu batuye za Gwanzu abantu batuye za Pekin ngo umwuka ujye ubura neza neza ukabona ikihu cyaruditse ahantu hose kandi igihu cya nyantango kitari igihu cy'imvura cyangwa iki kibicu reka da ari ibyuka by'inganda
abantu ari byo birirwa bahumeka ntabwo ushobora gushimira imana ko uri mu gace karimo umwuka mwiza uhumeka ureba gutya ugahitona ahantu hose hari icyatsi ibyo nabyo wabishimira imana shimira imana ko wabyaye wabonye abana n'uyu mutsendo uri gusonzana n'abari ko arababonye abandi babuze urubyaro shimira imana ko ushobora kuba warabuze urubyaro ariko ukaba ufite n'ubuzima bwiza amagara mazima ntabwo waba uri ikintu ushima imana kuba ubasha kubona byonyine ijisho ryawe rireba hari igihe amaso yanjye yaboze arabora ntangira kwiheba numva ko agiye kuzahuma nyine nkajya ngenda bandandase n'inkoni imana irankiza nkoresheje ibimera mbaza kumaraho imyaka nk'icumi ntongeye kwambara rinete nyuma kubera kongera kujya mu byo gusoma no kujya mu bitabo nisanga n'ubundi nongeye kuzisubiraho ariko kurwanya indwara z'ubuhumyi ni ibintu abantu benshi ubu ngubu basobanukiwe ukarya imboga z'irwatsi ukarya makaroti ugahekenya za tungurusumu amaso akamera neza mu gihe cyose utari wagera ku myaka mirongo ine ukaba ugomba kubureba neza ubundi nta muntu wakagombye kwambara rinete munsi y'imyaka mirongo ine ariko wajya kubona ukabona n'abana batoya bavukanye ngo za glaucoma ngo niba n'ibiki ngo na za miopi ikibazo kubera imibereho turimo kugira nahoze ndimo kureba ndaje ndebe n'ibinyandiko nayibitse nzayiba traduise nzayibahindurire mu kinyarwanda barimo kuvuga ngo abana bose bavutse nyuma ya 2019 imibare y'ubushakashatsi iragaragaza ko muri bo abazabasha kugira imyaka ijana batarenze umunani ku ijana ubwo nabo bakobwa abahungu bo ngo ni rimwe n'ibice bitandatu ku ijana bakagenda nyine basobanura n'impamvu zizabitera kandi ndebe niba nayibitse iyo nyandiko biteye ubwoba biteye n'agahinda ntabwo ndayibika ariko ndayifite niba umuntu ashobora kanze ndebe ko nye ari gemba nayikopiye ariko ntarapestinga biteye ubwoba barakubwira none ingaruka z'ama barakubwira ingaruka z'aya matelefone twirirwa twinjiramo nabyo biteye ubwoba nabyo ni ibindi bintu biteye ubwoba ndabona nayibitse pe ngiye iyi nyandiko mu kiganiro cy'ubutaha rwose tuzahita tuyifata tuyishyire mu kinyarwanda neza mugende mureba ibintu mugomba kurinda abana banyu kugira ngo batazaza muri iyo 1998 batazagira imyaka ijana kugira ngo umwana wavutse nyuma ya 2019 azagire imyaka ijana biragoye niko barimo kuvuga hano muri ino nyandiko kandi ni inyandiko ziba zakozwe n'ubushakashatsi abantu bo muri za universite runaka bagiye bagaragaza impamvu vieillissement cyangwa se gusaza imburagihe kugiye kubaho mu buryo bwagutse cyane rero hariya maze kuhagera nahita nanabashishikariza bya biti dufite muri hano muri Ingara Creative Arts Network ICAN undi niyo company uko tuvuga ngo abagwiza kugira ngo nyine twese twiyumvemo icyo kintu kijyanye no kugwiza ariko company nyirizina yitwa ICAN dufite rero ibiti mukwiriye kwijukira mukajya mubitera mu mazu yanyu ni ibiti biterwa mu mazu n'ubwoko bw'izitwa jade undi mu muryango munini wabyo byitwa plante grasse bagereranya uko ibyo bimera bishobora kuba byifitemo wenda nk'amavuta runaka cyangwa se plante grasse bishatse kuvuga ngo ni ibimera biba binetereye ni nk'uko umuntu avuga ikinetenete kino bita calanchoe hakabamo izo bita langue de belle mer hakazamo izo bita money plants hakazamo n'izindi nyinshi cyane zigiye zitandukanye
turaza kugenda tugira ibyo dushyira muri no muri kino kiganiro kugira ngo mugende mubibona za hano ziri hano ibiti ibiti bitandukanye n'ibindi biti kuko dufitemo plante medicinale cyangwa se ibiti by'imiti nyine cyangwa se wanakwita aromatique kubyita ibiti by'imiti bundi nta nubwo byemewe kuko ni ibintu ngo biba bikiri mu bushakashatsi ku buryo tutemerewe kubyemeza harimo izo za romarin laurier mante verveine calendula niyo susi rhubarbe n'izindi nyinshi zigiye zihari nyine zirimo za basilic n'ibindi hanyuma tukagira n'izo ngizo zitwa plant grass cyangwa se wundi bazitana none ariyo bita iyi ngiyi money plant bayita gute akazina kayo ndakibagiwe keza cyane zirahari rero muzishake kuko bimaze kugaragara ko ni jade nyine nayo nayivuza ahubwo ni ndakibagiwe gato ariko amazina turaza kugenda tuyashyiraho kuri ibyo bimera nyine ibi bya bimera aho bitandukanira n'ibindi nuko ni bimera ibindi bimera kumanywa nibwo birekura oxygène byageza ninjoro bigatangira gukonsoma carbone ariko iyo bigeze kuri ibyo bimera byitwa plant grass ni crassula ovata niyo nayo nibagiwe ka kazina kayo crassula ovata ujye muri google urandikamo crassula ovata urabibona iyo bigejeje ninjoro izi crassula ovata carancho izo bita ngo ni mani plant nyine zitandukanye zo na za mini bambu zirahari nyinshi dufite nyinshi rwose hano iyo bigejeje ninjoro zo zirekura oxygène zigafata carbone kandi murabizi mu manzu yanyu murarana amatelefone murarana muba mufite amazu arimo wifi mufite za frigo arabafite n'imashini zimesa ziri automatique ngira ngo bikora ku bintu cyane cyane bigiye biri automatique ibintu biri electronique bikoresho bya electronique ibintu byose dukoresha ngira ngo n'amapasu bwarazamo n'ama frigo ariko ipasu ntirari icometse ariko frigo irari icometse nibiki mwakagombye kugira izo plant zakira carbone ninjoro zikarekura oxygène ari nayo mpamvu kuzibana mu nzu nyine bikunda kuko ni ibimera byoroshye kucyuhira rimwe mu cyumweru ego ni ibimera utera mu nzu nyine bikabasha kubasha kuhakurira kuko byo ntabwo bikenera uno mwuka cyane wo hanze ntabwo bikenera cyane uno mwuka wo hanze gusa biba ahantu hose niyo giteye kuzuba kiremera ariko kuzuba nabonye izuba rirakibangamira biba byiza iyo ugiteye ahantu mu gicucu ariko ukajya unyuzamo ukacyotesha izuba iyo utacyotesheje izuba kirabora kimeze nibura n'igikakarubamba nacyo kiri muri urwo rwego kiri muri izo plante grass ubona ko igikakarubamba barakubwira ngo kirimo amazi kugeza kuri 90% aloe vera ko harimo aloe z'u bwoko bwinshi aloe vera nayo iri mu bwoko bwa ma plante grasse cyangwa se nanone izi plante d'interieur handi bazita indoor plants ni ibimera ushobora gutera mu nzu ahantu hatagera izuba cyane ariko ukajya ukora ku buryo unyuzamo ukacyotesha izuba ubundi ukagishyira hafi y'idirishya ku buryo kibasha kwakira urumuri rwo hanze ni ibimera rero byiza cyane byakira iyi mirasire yose ibyo bita ngo ni abyita ngo iki babyita radiation ushobora kuba utuye ahantu mu gace runaka mwegeranye n'umunara mwarabibonye ko abantu begeranye n'umunara iminara amapironi biriya by'amashanyarazi ariko byose cyane ibikomeye cyane ni iminara iyi ngiyi itanga interineti barakubwira ngo abantu begeranye n'iminara akenshi na kenshi baba bafite ibyago byiyongereye ugereranyije n'abadaturanye n'iminara byo kugira izo bita tumeur umuntu yagereranya wenda n'ikibyimba
bizizatume rero zikunda kuza ngo nkahurira ingingo cyangwa ku bwonko abandi bakavuga ko ari ziza no mu mabere izindi zikaza muri uterus tumeur anodin tumeur eh ibintu nk'ibyo ngibyo ibintu by'amatumeur cyangwa tumors eh ariko anytime babishobora kubyara n'amakansere iyo ufite rero ibyo biti biba biguproteja nyine biba bituma izo radiation kuko ibintu byose biza bimeze nkaho ari imyuka itari myiza itari umwuka wa oxygene duhumeka icyo kimera gita kibifata cyo kigeza ninjoro kigatangira kurekura oxygene imyuka yose kikagenda kiyifata bikavugwa ko mu masaha y'ijoro kuko aribwo muba munaryamye mu mazu naye amatelefone bamwe basinziranye nayo abandi bayacometse hafi aho ngaho ninde wibuka gufata telefone akayikura mu cyumba akayizana kuyicomeka muri salon ahatari abantu nibangahe mumbwire muze kuza muri commentaire mumbwire nibangahe mwibuka gufata telefone mu kazi kuko akenshi na kenshi uzasanga ubu ngubu abantu barimo gutunga amatelefone kugeza kuri rwa rwego n'umwana w'imyaka 9 10 afite tablet ahubwo ubwo 9 simvuze myinshi mura n'abantu bafite abana babo bafite mu za tablet zi abana b'imyaka 5 4 umwana w'imyaka 4 rwose arimo abyimbana igitablet akikoreye ku mutwe ngo arimo aragenda ngo akina game nyina arimo ara muri market muri supermarket umwana arimo aratataba n'igitablet agenda eh areba ibitenteri nyine televiziyo nyine basigaye zigendana mu ntoki izo televiziyo mufite mu mazu ziri smart zakira nyine zakira izo televiziyo ziba zirimo ama programme atandukanye n'amatsinga agiye azikoze n'ibiki birekura imirasire reka nyite imirasire birekura imirasire itari myiza itagirira neza ubuzima bwacu ku buryo abantu gusaza imburagihe ni ibintu biri confirmed biri confirm ariko iyo wakoresheje aka kantu ko kugira ibimera mu nzu ugateramo izo za langue de belle-mère biriya bimera byose nyine bigiye biri grass tandukanye n'ibindi bimera by'amababi asanzwe ibi bimera ubona biko biba bibyibushye kibikubwira biba bibyibushye byo ku buryo niyo ukivunye amazi arameneka harimo n'izi cactus nk'iyi ngiri inyuma yanjye sinzi niba muri kuyibona nziza cyane ni ukuvuga ngo ubugomba kugitera biremewe kugitera kugeza no ku buriri wemerewe gufata akavazo kagatereka ku isane neza mu kigo cyo kwatereka plastiki ukahatereka iryo ivazi irimo ako karabyo ubukozi umuti mwiza cyane rero ibi biti biterwa mu mazu kugira ngo urwanye ingaruka z'amatelefone amacomputers izo wifi mwinstaye mu mazu ayo mateleviziyo ayo mafrigo ibyo biki ibyo bya microonde ibyo byose bigenda birekura imirasire itari myiza ku buzima bwanyu mukagenda mubibangamira twebwe turazifite tugurisha ariko nawe ushobora no kuzibona n'ahandi abantu merutse kujya muri shike ngira ngo mu kaduka k'inkweto n'imyenda nsanga mu mama yahadekoye ku buryo yagiye azihashyira nyinshi biryoshye bimeze neza utuvaze mugende muteza imbere regana bari abavandimwe babumba amavaze bakeneye amafaranga yanyu ntago bishikwiriye yuko okay umutaka uva muri China ni mwiza ariko mu rwego rwo kwiha agaciro nk'abanyafurika mujye munatezanya imbere rega munavuge muti dukwiriye kugira ibikoresho biri organique biri bio by'iwacu bikoze mu ibumba ry'iwacu kuko nabonye nabo rero batayiwe n'intu z'abaragenda bakabisiga amarange ngo ni ukugira ngo bise neza buriya ugukoze akantu katari keza cyane wakagombye kurikora rikaba ari ivase riri pure itarimo iriya vinil biriya by'amarange nabyo buriya ububyishe muyacuruza ari amavase ari pure cyangwa rimwe na rimwe usanga batabibasha kubitwika neza kubera ko ibicanwa nabyo ari ikibazo cyangwa senda badafite amamashini yabugenewe ngo babitwike bishye neza hanyuma bakitabaza kubisiga amarangi wakigeza aho ngaho ugasanga nabo nabo basigaye nabo badutuburira wakiza nicyo kivaze nk'icyo mfite hano cyamaze guturika ntawe ugikozeho cyamaze guturika kubera iki
baramara kukibumba bagahita bitabaza irangi bakagisiga kumbi ntago banagitwitse neza cyangwa bagitwitse bagipfubye ibintu nk'ibyo ngibyo ibintu byose nimukaje mukunda guciba usama ariko bavandi mujye mugerageza mube inyangamugayo cyangwa wenda n'ukuvuga ngo mugerageza kukoroshya price koroshya igiciro muri bushore kugira ngo kwa kabantu nabo batiteguye kubaha amafaranga ahagije nimukora byiza ariko mwakagombye gukora byiza ntimumere nka za nganda ngo zizi imitwe yo gukora ibintu ngo bisaza vuba ngo kugira ngo abantu basubire kugura ni ibiki kuki umuntu yumva ya no izo nyine ni ingaruka za kapitalisme. Aha, reka rero wenda turebe no ku bindi bintu twagiye tubategurira bitandukanye kuko birahari rwose nago ari ibanga tuba twakoze ku buryo tugenda dufata hirya no hino ku bivugwa se aho ngabwo twari tukiri mu buzima bwacu ku bintu twabateguriye rero twabateguriye gato cyane ku mavuta y'ikibonobono kibonobono sinzi niba mukizi hari abahita kuvuga ngo singa ikibonobono ngo tuko tutakizi handikamo muri Google urahita ubona ifoto yacyo kugira ngo abagorozi ntibadukoreye umuti ikibonobono mu gifaransa cyitwa ricin ricin mu cyongereza cyitwa castor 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 niyo ugiye gushaka amavuta yacyo genda ureba castor oil yego amavuta rero y'ikibonobono mu kinyarwanda yitwa amagaja tuzaba tujya kuvuga mu kintu yitwa amagaja abantu benshi bamenyereye gukoresha amavuta y'ikibonobono azwi nka castor oil muri massage kubera ko azwiho gutuma uruhu runoga rugakira n'amavunane ariko ntabwo ari muri massage gusa ahubwo aya mavuta akurwa mu tubuto tw'ikibonobono agatunganywa abana meza cyane ku musatsi utazayafata ngo uyarye yanaguhita ni meza cyane ku musatsi rero ugiye kureba aya mavuta wakagombye gushaka ayitwa Jamaican castor oil akaba ariyo meza cyane ku musatsi nanone impamvu ari meza cyane ku musatsi nuko ari cold pressed buriya cold pressed kwavuga gute pressé à froid ni igihe bakamura amavuta mu bintu runaka ariko bagakora ku buryo bayakamura muri icyo kintu ari kibisi muzabibona kuri coconuts muzabibona ku bunyobwa gusekura ugashyira ahantu ugatangira gushyiramo amazi ugenda wenga noneho amazi akaza kugera aho bwa bunyobwa bukayanywa bwamara kuyanywa uko ugenda ukamura amavuta akagenda yireka hejuru uyakuraho ari amavuta niyo aba ari meza cyane kurusha abantu bafata ubunyobwa bakanza bakabukaranga bamara kubukaranga bakabushyira mu mashini ikagenda ibusya ariko isa nkaho yabashije kubushyushya aho ngaho ni presse asho kandi asho hari ikiba cyahindutsemo nyine ntago aba akiri umwimerere nk'uko bayakamuye ari ibihingwa babikamuyemo ari bibisi aya mavuta rero ngo wagakombye kuyakoresha nibura kabiri cyangwa gatatu mu cyumweru bikaguha ibyiza byinshi byo kugira ngo nyine umusatsi wawe umere neza bakubwira ko ukwiye kuvanga ibitonyanga bine by'aya mavuta n'ibitonyanga 12 bya coconut oil bitewe n'uko umusatsi wawe cyangwa se umutwe ungana ukagenda nyine ukuba kuvuga ngo niba umusatsi wawe ari mukeya urafata ibitonyanga bine bya coconut bya ayangaya ya castor oil uvangemo coconut oil ibitonyanga 12 hanyuma ubwo nyine 4/12 niyo uri bukoreshe niba ari umusatsi mwinshi wongere nyine ingano ugenda ukurikiza urwo rugero ukwiye gutera rero kuri cuir chevelu cyangwa se kuri scalp yego hasi niho ugenda usiga hanyuma ukagenda umera nk'ukora massage mu mutwe ugenda ukora utuziga dutoya usiga neza hanyuma ukongeramo amazi ashyushye akaba ariyo wogeshamo ariko nta sabune ntabwo ugomba kogeshamo ibingibi ndimo kubabwira nibyo bita bain d'huile
ibi ni benduire ndimo kubabwira hanyuma ukiyinyuguza neza nta sabune hanyuma ugakomeza ukiyinyuguza kugeza igihuza gushyiriramo iyo bita après shampoo ituma umusatsi nyine woroha kuko iyo usizemo gutyo ugakoresha amaye mavuta gusa ntushyiremo après shampoo imisatsi iragagara igatangira kugenda icika ubwo rero byaba byiza ubikoze nka nijoro ugafungamo agatambaro hanyuma mu gitondo akaba aribwo ufuramo hano rero bituma urinda imisatsi yawe gupfuka ugatuma yoroha ugatuma imisatsi ikura neza kandi ikaba inabyibushye ikagaragaza no ku mutwe ko ibyimbye kandi ntikomeze kugaragara nk'ishaje cyane cyane ku bantu binjira mu zabukuru aya mavuta ubwayo yakoresheje mu misatsi ugira ngo wayidefrije ukanayirinda kweruka ukayirinda kuzama imvi imburagihe castor oil ni nziza cyane nubikora rero ukabona umubiri wawe ugize ubwivumbure uhite uyahanaguramo hanyuma ujye kwa muganga ushaka baguhe nka za antipoison zabugenewe nibyo byiza nibwo uba ufite assurance kuko uramutse yashyize mu mutwe ukumva birakurya ukumva hari ukuntu bitameze neza hita ukarabamo n'isabune uhita ujya kwa muganga cyangwa se muri farumasi bagushakira antipoison ushobora gukoresha kuko umusatsi ushobora no gucika niba wenda ufite uruhu rurimo n'utuntu tw'uduheri cyangwa se urwayemo ibihushi cyangwa se ufitemo nyine izindi anomali bishobora kugutera ikibazo kuko castor oil ntabwo ari ikintu cyo gukinisha castor oil ni amavuta aba akomeye ni amavuta aba yifitemo imbaraga ku ruhu rero wenda aho ngaho twavugaga ku musatsi ku ruhu iyo ushaka kuyakoresha uyavanga n'ayandi kandi ukirinda gukaraba ano masabune akuraho melanin ano masabune akuraho ibara ry'uruhu rwacu ukoresha kwa ku buryo ukoresha amasabune nyine asanzwe uyasige ku ruhu hanyuma umaze akanya gatoya ufate uyakoresha ari pure atavanzemo ayandi ukayasiga ku ruhu cyane cyane ku bantu bigeze kwisiga amavuta atukuza ariko ubashije kubona andi mavuta y'igikakarubamba cyangwa ukabona kiriya cyunyu bakura mu gikakarubamba cyitwa shubiri genda uvangamo nono ufate shubiri ko shubiri irayenga ndayifite hano yatangiye kuyenga nayishyize mu karahure noneho niba naratinze kuyikuramo nsanga yafatanye n'akarahure ubwo biransaba kuzashyiramo amazi noneho nkagenda nunyuguza iyi shubiri nayo turayifite nyine muri ayikani utubwiye twayiguha uyivanga nyine n'ayo mavuta y'ikibonobono hanyuma ukagenda wisiga ku ruhu ku bantu bagize ikibazo cya mukorogo birashira ba bantu usanga barazanye amabara yatewe na mukorogo abandi bantu no mavuta afasha cyane ni abantu bafite ikibazo cya vitiligo amavuta y'ikibonobono aragufasha ariko rero sinkubwire gutyo ngo uhite wumva ko vitiligo yawe igiye gukizwa n'amavuta y'ikibonobono ahubwo iyo uduhamagaye kuri 0788 35 06 67 tugufasha gukora kombinezo yagufasha kandi tumaze kuyiha abantu benshi bagakira ugasanga vitirigo cyane cyane ku bantu bakiyifatwa igifata itari yaba generalize ari ukuntu usanga umuntu yaramaze guhinduka umuzungu ahantu hose vitirigo ni ya ndwara ituma umuntu agira umubiri ugahinduka nk'uw'umuzungu urubara nyine iyi ndwara ikaba iterwa cyane cyane no kugabanuka k'ubudatsi abantu basohotse muri gereza ndumva hari n'undi nafashije ambwira ko yagiranye ikibazo n'uwo bari bashakanye bari bagiye gushakana ubukwe burapfa ubukwe bumaze gupfa ahita adeveropa vitiligo iza mu gatuza ariko ahantu nyine hatagaragara noneho ngenda muha hari imiti nagiye muha y'ibimera agenda yoroherwa usa nk'ubanza kuzanamo ubwoya mu handi ya ndwara iri noneho ubwo iyo bumaze gushiraho uruhu rugenda rwisubiza rukagenda rusubira kuba igikara
abantu bagiye bagira ibibazo bitandukanye ugasanga wenda tuvuge afite nk'umuvandimwe muvandimwe akamuzunguruka cyangwa se umuntu bakoranaga business akatorokana umutungo wose none akagira trauma akagira stress akagira iyo depression ubudahangarwa bw'umubiri bukamanuka icyo bita immunité naturelle agahita adevelopa iyo vitirigo iyo bambwiye ari imiti y'ibimera hano mbaha ariko mu bintu byinshi mbaha n'amavuta y'ikibonobono avanzemo iyo shubiri bakagenda bisiga ikibazo kigakemuka ariko nimbivuga gutya ntihagira umuntu bitwara nkaho ari ihame gukira kuko hari n'umuntu ukorera counseling bikanga neza kavuga ati subu ngubu nzongera kubona umugore nkunda nzongera kubona umugabo nkunda iyo ukihebye gutyo nago bikunda nyine mujye mubimenya ko buriya iyo turimo kubeshishikariza kugwiza ngo mugwize n'umutima mwiza mugwize mugira urugwiro muri mwebwe mugwize no kwibabarira mugwize no kwikunda mugwize n'icyizere mwifitiye hari ibintu byinshi bigenda bikemuka bikagenda bikorekera muri cells zanyu muri cellule turemangingo tubagize kora ku buryo mu gitondo kibyuka ubanze ukagira ibyo wishimira mu buzima bwawe meme si vitirigo yagufashe n'urugero rero hano hari amavuta y'ikibonobono rero wenda dusoza na amavuta amaze kugaragara ko ari imari ikomeye cyane mu duce dutandukanye two mu Rwanda basigaye bayakoresha muri moto ego abandi bakayakoresha nyine mu kuvura indwara zitandukanye cyane cyane indwara zifata uruhu abandi bakayakoresha mu kuvura ibihushi ibintu byose bijyanye n'ibifaranga ibifata ku ruhu mu mutwe n'ibiki byose mwabyumvise ko anakora no muri massage kuko ni amavuta meza cyane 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 ku bantu iyo bafite nk'ubaba bare mu ngingo urimo kubabara mu ngingo ufata amavuta y'ikibonobono ukayisiga ku aho urimo kubabara cyane cyane nk'abababara mu mavi mu nkokora bababara mu tugomba mbari ufata amazi ashyushye ukabanza ukikanda n'igitambaro warangiza ugafata amavuta y'ikibonobono ahagije ukayabugutira mu ntoki ugashyushya cyane none ukagenda womeka umera nk'uwomeka hahandi urimo kugenda ubabara umera nk'uhakanda kanda urakira neza nta kindi kibazo nta kintu kindi ukoresheje aha rero nkiri kuvuga nyine ibingibi nabibonye muri mu nce za gatsibo niho numvise ko ngo bayakoresha muri moto hariyo n'umubyeyi rwose ngo wabibyaje umusaruro hano ndimo ndamubona kuri gie.com gusa ni inkuru yo muri 2022 sinzi niba kibikora aha reka turebe noneho muri ibi bice bya Nyagatare ariko hafi yaho hari akandi gace kitwa Gatsibo hari inkuru ngo y'umuntu ngo wabyaje inka abana babiri nabyumvise ndaseka no ndavuga kanze ndebe abantu ngo inka yabyaye abana babiri muri Gatsibo ngo niho byabereye abantu barimo kwibaza muri za commentaires zitandukanye bavuga bati kwa muganga ko bumva ko ari bo barimo kwita kuri abo bana ubwo abana bazandikwa ko babyawe nandi ubwo nyine bazandike ko inka yabaye mère porteuse tuzabigira gute abagore babuze abagabo sibyo none abagabo twari dufite ikibazo cy'abagabo bamwe bayisigaye barindundumuriye mu kuryamana n'abandi bagabo ngo yabisobanuye ko hari abagore barimo kugenda barushaho kugumirwa kuko akamurongo yarimo arirongorera umugabo mugenzi we none badukiriye n'inka wakurikirana neza ugasanga inka nazo zirimo ziratwara abagabo zirimo inka intama ihene ngo hari n'uwasambanyije inkoko mana yanjye noneho urabyumva ukavuga se mana yanjye ibi ni ibiki Gatsibo inka ngo yabyaye inka yabyaye abana inka yabyaye abana dore inkuru urandikaho Gatsibo gusa ugahita wabikazanira Gatsibo umugabo yateye inka none yabyaye abana babiri ubwo nyine ngo abana ngo bari kwitabwaho kwa muganga dore ngibi ngishyano riraguye Gatsibo inka yabyaye abana babiri bafatanye
umukobwa n'umuhungu ku buryo ngo byatangaje benshi. None se Yesu Kristo w'i Nazareti nawe Muhammadi wo muri Arabiya muraza kudufasha mute banyakubaha batagatifu bose mana ishobora byose uradufasha gute bamarayika namwe babaye kuri iyi si mukayivaho mukadamu mana nyagasani ngaho mumbwire namwe ubwo inki yawe mere portese hari wasambanyije inka hari wasambanyije intama hari wasambanyije ihene hari n'uwabikoreranye n'imbwa ngo hanyuma hari n'uwafashe inkoko ibi bintu muraza kubyita gute koko reka tubyihorere ubwo iyo nkuru numvise yabaye kimomo nanjye ndavugane ntabwo nayicaho nayivuzeho ariko aba bana ubwo nyine nibaramuka babashije kubaho bazabite ko bazavuge ko ari abana b'inka se niko ngo ariko se izi website zabyanditse ko numva nazo nazizeye cyane ngo umuzi news inka rero ngo none iki cyaba ari igihuha gahore undi nawe ngo yagufatiye ngo umuzi news ntayiriho barikuyeho tayari undi nawe ngo yagufatiye ngo agakingirizo ngo ashyiramo duta dukeya ngo ajugunya mu gipangu cy'abaturanye amaze kujugunyayo ngo bigwa mu modoka ngo none ngo baracyari kurwana iyi nkuru kwidafunguka iyi nkuru ntabwo irimo gufunguka ndi kwibaza ahubwo ntuza yayo ndabona hari uwayipostinze hello friends mumeze mute uyu munsi mbazaniye amakuru mashyashya atariho ivumbi mu karere ka Gatsibo inka yabyaye abana babiri umuhungu n'umukobwa abana b'impanga ese birashoboka ko kuko inka yabyarana n'umuntu nibyo tugiye kurebera hamwe muri iyi video tukabisesengura oya genda nta nka yabyarana n'umuntu ibyo bita kromosome ntabwo bibyemera ndabona nta website yizewe yavuze aya makuru ariko biramutse bibayeho ubwo nyine abagore baba bakomeje ngiye ku bwanjye niyo comment nashyiraho biramutse bibaye ari byo nahita mvuga ngo biramutse bibaye byo inka zaba zikomeje gutwara abagabo abagore sibyora zaba zikomeje gutwara abagabo b'abagore none abagore bagakomeza kugumirwa kubera inka aha kandi kantu ubwo nari mvuze ngo umuntu yafasha agakingiriza ashyiramo amata makeya ngo ajugunye muri gipangu haturanye umugore abibonye watangiye gushwana ngo bari gushwana ngo nanubu baracyari kurwana aha kandi kantu ni ibijyanye biba bivugwa nyine biba bivugwa reka mbivuge gutya mbivuge gutya mu kintu kijyanye na maladie mentale cyangwa se indwara zifata mu mutwe ndabivuga gutera ndabivuga neza byoroheje wenda ntavuze izina ry'umuntu kugira ngo mutaze kugira ngo nicyo kinzanye ariko murabizi ko si hepfo si haruguru si amazimwe si cyangwa se nimushaka mubifate nk'amazimwe kuko kugeza uyu munsi nta kimenyetso kigaragaza ko byabayeho ariko byaravuzwe utuvideo turatambuka bamwe bakaza bati uriya mwabonye arimo gukumbagurika mu mikuku ntabwo ari we ari njyewe mu kandi kanya akagaruka ati nsabye imbabazi narabeshye bampaye amafaranga kugira ngo mbeshye abantu benshi rero bakomeza bategereza ko ngo wagaragaye mu mikuku wenda azagaruka akaba yavuga ati rwose nsabye imbabazi abanyarwanda mwambonye ndi bimeze gutya na gutya na gutya hanyuma urugo bivugwa ko nashenye na rwo nsabye imbabazi uwo mugabo cyangwa se wenda ndiseguye muri ubu buryo ubu n'ubu ariko hari abantu njyewe ntabwo nta n'icyantunguye hari abantu mu buzima bwabo ikintu cyitwa gusaba imbabazi ikintu cyitwa gushyira umucyo ku bintu kitajya kibabamo kubera iki abenshi baba bafite indwara atari n'uriya gusa abenshi baba bafite indwara ibyo bita psikopati akaba ari indwara igaragazwa no kutita ku marangamutima y'abandi bantu no kugira izo bita conduite antisociale
conduite antisociale ni ukuvuga ngo ni imico itagira donc ikora ku buryo wewe ubaho umva nta bantu keneye harimo ibyitwa ego harimo ibyitwa narcissisme harimo ubwiyemezi butandukanye kumva nyine abantu utabitayeho wenda ngo cyangwa se wenda hakazamo nakantu ko kuvuga ngo ese njyewe ni imana imana iri muri bano bantu bankunda ni imana indimo mbihuza gute kugira ngo noneho njyewe nabo kuko deja hari n'abana hari n'ukuntu wenda umuntu avuga ati twege turamushyigikiye babona abafana nyine babandi babafana abafana badafite ikintu na kimwe bitayeho bavuga ati twege turamushyigikiye byo yavugwaho byose twege nta kintu bitubwiye mwavuga cyangwa se nta nubwo bavuga ko muri kuvuga baravuga ko mwege mamuri mo kuruka se cyangwa mamuri mo kurogotwa mamuri mo kujajwa ibintu nk'ibyo ngibyo noneho bagahitaza bakavuga bati twebwe uko byagenda kose twakwisiga n'amarangi kubwe twanashyiraho rwose ni iki se sinzi uko nabivuga ariko wajya kureba ugasanga uwo muntu arafite uburyo ari ahantu yiteretse ko banabyita byabyita kwitereka abafite ahantu yiteretse nko ku gasongero bitewe n'ubuzima bayemo cyangwa se n'uburyo imikorere ye idahwitse yashinjwe kenshi ahantu yamuteretse ku buryo ahantu yamuteretse ntabwo hamwemerera guca bugufi ngo asabe imbabazi déséquilibre psychique caractérisé par une déficience du contrôle des émotions et des impulsions l'incapacité d'adaptation au milieu menant à des conduites antisociales ababa psychopathe rero ababa psychopathe usanga ari abantu mu byukuri umweretse ikintu ukamubwira uti iki kintu niki wakoze cyangwa se iyi mikorere ufite ntabwo ari myiza mu buryo ubu ahita atangira gushaka mécanisme de défense no kwishongora cyane no gushyiramo no kwereka kwereka abantu ko batize ko ibintu bakora ari imikorere iranga abantu batize batageze ku rwego rw'imyigire runaka ko mbese kabantu mbese urebye urareba ugasanga abashaka kumwumvisha yuko hari uburyo yakagombye kwitwara muri sosiyete we ahita bumvisha ko iyo mitekerereze bafite ari imitekerereze iranga abantu batize ntabwo bize hanyuma agahita anashyiraho nyine n'udukoryo two kugenda bagira inama abereka impamvu yo kwiga n'iki ku buryo mwega mushobora guhita mwumva koko yavuze ikintu cyiza yagiye inama yabahaye inama zibabwira yuko mugomba kwiga no kwigisha abana akagenda baterera n'ibiti byose ariko bya bindi byose by'amakosa yicayeho cyangwa se byamwicaje aho yicaje why not agahita agenda akabifata mu kinyarwanda babyita kubisukaho uruho rw'amazi agahita bisukaho uruho rw'amazi mwebwe ahubwo mugasigara ari mwebwe mubaye injiji mugasigara mubaye n'ibigoryi cyane cyane ko akenshi na kenshi uyu muntu abafite n'uburyo nyine abayeho buri bumutereka ahantu kandi iyi si ukuntu imeze iha agaciro umuntu bitewe nibyo yagezeho nta witaye kumenya ngo yabigezeho mu nzira ki nta witaye kumenya ngo yabigezeho amaze gukandamiza bangahe icyangombwa ni ukumenya gusa ku musore ngo watumye abantu mu bukwe ngo yari amaze ngo imyaka itatu mu kazi hanyuma ngo ahita batumira mu bukwe bararya baranywa bakora ibirori bihambaye yasabye yakoye yagize gute agenda mu modoka nziza yujuje inzu nziza akoze n'ubukwe noneho ngo bakajya bavuga ngo agasore ngo akagabosha uwo musaza yarababwiye muramuzi yarababwiye ati mujye mumubwira ngo wakajura we ni ukuvuga ngo uyu munsi wahagarara ukavuga uti njyewe kuri izi palmarès na gahunda mfite y'imyaka icumi binshyira ahantu nashobora gusubirikanya n'abantu banyeretse amakosa yanjye ariko nubwo bita abahombyi ntabwo ari abahombyi cyane nawe ubwawe uri umuhombyi kuko
ni byiza ko uwungutse ibyisi ni byiza ko wirunzeho ibyisi ni byiza ko wirunzeho ninjiji wenda zifana buhumyi ariko ubuzima bw'iteka bwo urabuhombye urabuhombye kuko hano tubyumvikana cyangwa se enda tugire tugire na cyakintu tuvuga ngo abagwiza dukwiriye kugwiza mu buryo bwo butunzi bya mu byano ku isi ariko bikaba ari ibintu binyuze mu mucyo tutabanje kwisasira ingogo kugarika ingogo tutabanje gusenya ingo z'abandi tutabanje kugira abo dukuramo imitungo mu buryo bumwe cyangwa ubundi hanyuma ariko bikongera bikavugwa ko bene ziriya commentaire ziba ziri favorable ziriya commentaire zisingiza akenshi na kenshi abakobwa ibarazi yandikira warubizi se warubizi mu rwego rwo kuyobya ikibugo gucurika ikibuga nyine no kuyobya uburari ajya gutegura ajya kurekura icyo bita content yamaze gutegura computer nka 25 cyangwa 30 iyo ikiganiro kikiri muri premiering message 40 cyangwa 50 zose zikaza ari zisingiza tayari abanyarwanda bawe rero banyamujyo bijya sinzi nende nabandi nande mu kwari ko mumeze turi banyamujyo bijya turi barukurikira izindi ugahita ukurikira ngo commentaire zose ngo zaje zisingiza ubundi hasigaye filimi ikaba irizinze wasenye urugo wambuwe mu buryo butandukanye wakandamijwe mu buryo butandukanye babandi ba big nage bagiye bavuga bati rwose twarahohotewe twarahemukiwe ngo ni ugukaraba no kwiyunyuguza ubundi ubuzima bugakomeza niko bimeze nta kibazo ntacyo pe reka twikomereze nyuma rero yakangaka reka wenda kugira ngo tugaruke muri mudu neza muri mudu y'abagwiza kuko twebwe abagwiza ubundi ntago dushaka kujya mu bintu by'amatiku niko twumvikanye reka mbahe agatip k'abantu bafite ikibazo cy'uko ngo bikanga ko mu gihe bagiye kugira ukuntu bisayidira quelque part kandi atari umuntu mwashakanye ngo ushobora kuhakura ibintu by'imyaku n'imikoshi mujya mubyumva ngo abo bita abashingwe ngo n'ababwejuza mbwa ngo n'ibiki reka ngo hagatipu uzajya ukoresha ujye ushaka igiceri wanzane inana biteguye ahubwo ugenda ubinzaniye ku kabati ariye hejuru birahari fite ibiceri utanze ukabibereke fite ibiceri igiceri kingana nka gutya kiriya rero ngo urakijyana kitabara kitabara mu gace mutuyemo gishobora kuba kibara mu kandi gace urakijyana nyine kitabara mu gace mutuyemo ugahita ugiseseka nko mu musego cyangwa munsi y'ahantu uwo muntu ari buba aryamye mu gihe mukirimo kugganira ari hirya gutya gato ugahita ukimusegura dore ngibyo kimwe ngiki kicyitwa ngo confederation helvetica iki ngiki niba ari cyo mu kihe gihugu cyanditseho ngo 5 francs nicyo muri 1997 bifite ari 2 nyumva ugishaka uzambwire mfitemo n'ibindi byinshi harimo iby'amayero harimo iki n'iki n'icyahera iki ngiki ni cya Bank of Uganda cy'amashiringi 500 nuwa ni n'uburi no mu Burundi uzafata ikijana cyo mu Rwanda bengi iyi rero urumva shaka gukora ako kazi nyine ariko kabutizeye neza uwo muntu ashobora no kuba afite n'ikintu ashaka kuguhemukiraho ko hari abantu batanga n'abandi bitambo kandi ukaba wumva ako kantu ushaka kugakora ubwo nyine mbigishije umutwe hano hari akandi noneho kariho ifi k'amashiringi 200 ya Uganda ariko di nari mfitemo n'igifite amabara 2 wanyi igiceri cy'amabara 2 noneho ufite noneho kiba ari kime iki ngiki ni enoho cy'amabara 2 iki ngiki ni danje iki ngiki ni umuti uragifata ukagisesekana umunsi ye ubundi ugatongera ukavuga uti nk'uko iki giceri kidakora muri iki gihugu nkaba ntakijyana ngo nkigure irindazi hari ahepfo cyangwa nkigure umugati ni nako ntegetse ko imyuka mibi yose ikurimo wowe n'indimo ngewe ko hano ntabwo tuzajya dufata abantu ngo tuvuge ngo barimo imyuka mibi natwe tuba tuyifite imyuka yanjye indimo n'imyuka yawe kurimo buri wese aguma niye ntihagire umuntu ntituyisangire ugatongera gutyo ugahita ubivuga gutyo ukavuga uti wagiceriwe nk'uko utabasha gukora muri iki gihugu ngo ushyize ahangaha
imyuka indimo n'imyuka iri muri uno muntu ntibihure eh kimwe kiguburi wese aguma nibye dutandukane ariko ntago bingibereho niba niba umuntu mugiye guhura afite agakoko gatera sida cyangwa afite gonokokisi cyangwa afite n'izindi ndwara ntago iki giceri kizabikurinda niyo mpamvu mbabwiye ngo mujye mwirinda mukoresheje n'agakingirizo niye mujye mukoresha agakingirizo kugira ngo mutajyana imya indwara mutandura indwara runaka ibi iby'ubuganda byo ndabifite byinshi yi banke ngo nibari ya hehe Helvetica ni era Confederation Helvetica ni hehe kiriho umugabo wa corona numu 5 francs eh ibino bicari rero ubwo gishatse nyine nawe wambwira kuri 0788335067 nago nabitoraguye wabitoragura hese arantu baba bigurisha ndabashimiye kambashimire nchimire umuntu wese twagabanye muri kino kiganiro utangiriye uhereye igihe twatangiriye ukabugereje anga utigeze ukuraho wumve ko ngushimiye byihariye ibisigaye reka dusabe uwiteka imana ishobora byose uhoraho rurema apfumba turi igipfunsi cye ahaze kwifuza kwibiriho byose na urimo ubundi aturinde byacitse Ciao, ciao.